kanya dushimye Imana aya masaha ya saa tanu, twishimiye urukundo rwayo ineza yayo bitarondoreka, byabashije kubana natwe tukaba tukiriho, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Rero twese duhagaze dutangize indirimbo ya 32 muri gahunda ya saa tanu tugiye kumvamo ijambo ry'Imana. turaribona muri Yohana igice cya 3 umurongo wa 16 baravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane
byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Reka dusenge. Urakoze data wera, muri aka kanya ka saa tanu turagushimiye urukundo rwawe neza rutarondoreka ubana natwe uko bwije n'uko bukeye uhabwa icyubahiro. Turagusaba twemera kugira ngo amahoro yazane kubana natwe udufashe gukomeza icyaha n'igisa nacyo, kandi iyi gahunda mwami udusukire umwuka wera kugira ngo abashe kubana natwe, kandi ijambo ryawe ribashe kugira umumaro kuri twebwe no ku bazatega amatwi bose bizabagire umumaro kandi bizabahindure, nuko ukomeze gufasha ababaye n'abafite ingorane bose bakugira umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Sashimwe. Ngira ngo rero muri gahunda ya saa tanu turakomeje. Mu by'ukuri hari gahunda zimwe tutagenda dukora bitewe n'uko tuba turi gukoresha gahunda ya interinete ihuza abantu benshi. Ubwo rero hari zimwe tudakora, gusa si uko tuzirengagiza, ahubwo tuzikora mu bundi buryo. Hari gahunda y'amaturo niyo yakabaye agerwaho, ariko iyo ngiyo ku baduteze amatwi ntabwo ari uko tutayigira, ahubwo ni uko ari gahunda iba yaduhuje n'abandi mu by'ukuri batandukanye, rimwe na rimwe batazi gahunda zacu. Ubwo rero yari gahunda y'amaturo, ariko tuyikora mu bundi buryo. Reka rero dukomeze na korali abategereje baze bahimbaza Imana natwe twumvirane.
Sashimwe. Amen. Ni byiza gushima Imana mu by'ukuri. Yesu yitanze ku musaraba nta cyaha yakoze. Impamvu abaririmbyi bavuze ngo ati nzamushima uwo mwami. Yayitanze ku musaraba nta cyaha yakoze, niwe dukwiriye gushima iteka ryose. Benshi iri jambo rivuga ngo Yesu ashimwe barivuga ku munwa gusa, ntabwo basobanukiwe n'impamvu dushima Yesu. Bakwiriye gusobanukirwa bakarivuga mu buryo nyabwo. Kuki Yesu akwiriye gushima? Nuko yatwitangiye ku musaraba nta cyaha yakoze. Rero iyo uvuga ngo Yesu ashimwe kandi ugikora ibyaha, uba ufite ikibazo gikomeye cyane. Ukwiriye gushima Imana ugashima Yesu kubera ko yakwitangiye kandi akagukiza ibyaha byawe. Ariko niba waragumanye ibyaha byawe ukabigundira, gushima kwawe kuba ari imfabusa. Kuba ari imfabusa. Ku ijambo ry'Imana mu Migani igice cya 28, impamvu mvuze ngo gushima kwawe kuba ari imfabusa, si njyewe ubivuga ahubwo ni ijambo ry'Imana. Migani igice cya 28 umurongo wa 9 aravuga ngo uwiziba amatwi ngo atumva amategeko, gusenga kwe nako ni ikizira. Rero umuntu nawe wiziba amatwi agashima avuga ngo Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, Imana ishimwe, ariko akigundira ibyaha muri we, ibyo avuze byose bibaye imfabusa. Bisaba kugira ngo iryo zina turivuge ariko dufite icyo turivugiye. Izina ryadukijije ibyaha, izina ryemeye kutwitangira, izina risumba ayandi yose, izina risumba yacu, izina risumba ibyaha, niryo dukwiriye kwatura. Tugiye gukomeza rero uyu munsi tuvuga ku mateka y'itorero ry'Imana. Nk'uko ingingo twayitangiye, twabonye umugabane wa mbere, tubona umugabane wa kabiri, tugeze ku mugabane wa gatatu. Amateka y'itorero ry'Imana, umugabane wa gatatu, uhereye mu itangira ukageza mu bihe biheruka. Ni iki kiriranga? Twabonye ibirango by'itorero ry'Imana mu gihe cyashize. Ahanini iyo usesenguye usanga ibirango by'itorero ry'Imana ntibihinduka. Haba mu birango by'itorero ry'Imana byo mu gihe cya Giheburayo, haba mu birango by'itorero ry'Imana mu gihe cya mbere ya Giheburayo, mu gihe cya Adamu na Eva n'abakurikiyeho b'Aburahamu, haba mu birango byaranze itorero ry'Imana mu gihe cya Eliya, ibyo birango byose twabonye ko ari bimwe, ni ukumvira. Noneho itorero riri ku ruhande rwa Satani cyangwa se itorero ry'abayobe ni ukutumvira. Turi kumwe yemwe? Kumvira niko kuranga itorero ry'Imana, kutumvira niko kuranga abiyitirira itorero ry'Imana kandi atari bo, abashyiraho indi gahunda. Nk'uko Kayini na Abeli twabonye ko bose batambye iki? Bitambo. Bose bubatse ibicaniro. Igicaniro kandi kigeranye iki? Amasengesho. Bose barasenga, bose bubaka ibicaniro, ariko icyatambwe kuri icyo gicaniro ni iki? Kayini yatambye imyaka yo mu butaka, Abeli atamba ibiva amaraso, byashushanyaga nde? Kristo wagomba gupfira abari mu isi. Abeli yemeye igitambo cy'umwana w'Imana aratsindishirizwa, ariko Kayini yagize gukiranuka kwe yihangira ibye, nuko atsindwa n'urubanza. Ko niko iyo tubisesenguye tuzagenda tubireba. Iby'inyamaswa n'igishushanyo cyayo, inyamaswa yihimbiye amategeko anyuranye n'amategeko y'Imana, ariko yose yitwa amategeko. Siko bimeze yemwe? Hari ikimenyetso cy'Imana, hariho n'ikimenyetso cy'inyamaswa, ariko byose ni ibiki? Ni ibimenyetso. Ariko kimwe kirangwa no kumvira, ikindi kikarangwa no kugira gute? No kugoma. Niyo mpamvu rero hano mu by'ukuri tugiye gukomeza tureba. Ubushize twarebye ibya Eliya. Eliya yabaye umuntu ukomeye mu gihe cye, ahagararira Imana, aba uvugurura ukomeye, umugorozi ukomeye, agira ibyo ahindura.
ahagarara ukuri, mu gihe abahanuzi ba Bayali bari 450, udashyizeho abashera bari 400, bose bari 800. Iteka iyo Imana yubatse agasengero gato kitwa shapeli, Satani we yubaka urusengero runini rwitwa katedrali. Bisobanuye iki? Iteka umubare w'abari ku ruhande rw'Imana uba muke kuko bisaba kumvira kumaramaje, ariko uruhande rwa Satani rwo rugira benshi kuko harimo umudendezo wo kwica amategeko y'Imana. Rero tugiye kureba Yesu Kristo waje mu isi mu gihe cy'intumwa. Tugiye kureba ibyasabwaga mu gihe cy'intumwa, ibyasabwaga mu gihe cya Yesu Kristo ubwo yaje mu isi. Twarebye isomo ryo muri Yohana igice cya 3 umurongo wa 16, avuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo bugize bute buhoraho. Iri ni isomo abantu benshi bazi mu mutwe, n'abari mu kabari bamwe inzoga usanga barizi, ariko bagomba no kurimenya kuko ni isomo rishingiyeho ubugingo n'urupfu. Turi kumwe? Yesu rero ubwo yazaga mu isi, ni ukuvuga ngo ya matsinda abiri yakomeje kubaho, abubaha Imana n'abatayubaha. Yasanze Yohana Umubatiza mu by'ukuri yarataye urugo rwa se rwa gitambye kwa Zekariya, nuko ajya kwibera mu ishyamba mu butayu, aho twabonye ko yatungwaga n'ibiti byitwa nzige ndetse n'ubuhura. Yesu rero aje mu isi nawe, ni ukuvuga ngo abayuda nibo yaje gukoreramo n'Abisirayeli muri rusange, ariko abafarisayo, abigisha amategeko, abafarisayo, abasadukayo, abanditsi, abatambyi, nk'abantu bagombaga kumuha ikaze, ntibigeze bamwakira. Iryo ni ryo torero ry'Imana ryari riri icyo gihe. Ryanga umucyo. Iteka abanga umucyo si abitwa ko ari abapagani, ahubwo abitwa ko ari abantu b'Imana bahawe ibyera nibo Satani ajyamo, kuko azi ko aribo bazamusimbura mu bikari byo mu ijuru, hanyuma akagenda akabajyamo. Yesu ashimwe. Turi kumwe? Akabajyamo akabatera kutumvira iby'Imana, bakabyumva, bakaba bafite ibitabo barabifite, Bibiliya barayifite, ubusobanuro bwose barabufite, basobanukiwe n'ukuri kw'ijambo ry'Imana, ariko ntibashaka guhinduka. Intekerezo zabo ntizishaka guhinduka, amagambo yabo ntashaka guhinduka, ibikorwa byabo ntibishaka guhinduka. Umwijima rero urinjira. Turi kumwe? Yesu rero yaje muri iyo miterere, mu idini ry'abafarisayo, mu idini ry'abasadukayo, mu idini ry'abanditsi, mu idini ry'abatambyi. Bose bari bahurije mu kintu kimwe, ngo bari abantu bazi kubwiriza neza, ijwi riranguye neza, bazi kwitakuma imbere y'abantu, bazi gusoma mu byanditswe bitandukanye, mu mizingo itandukanye. Ariko Yesu yarababwiye ngo iyo mugize uwo mubwiriza araza akaba umubwe 10 mubi kubarusha. Turi kumwe? Kubarusha kuba umwana w'igihenomu. Turi kumwe? Birumvikana? Muri Matayo igice cya 23 umurongo wa 13, avuga ngo Yesu aburira abafarisayo n'abanditsi. Abo banze ubutumwa bwa Yesu Kristo, banga ubutumwa bwa Yohana Umubatiza, bityo nabo baba amatsinda abiri. Haba itsinda ry'abumvira ry'abemeye ubutumwa, n'itsinda ry'abayuda bandi basigaye bari mwabo ngabo navuze batigeze bakira ubutumwa. Hari abantu benshi bavuga ngo amadini ni ay'iki gihe. Amadini yahereye ku itangira, ubwo Imana yerekanaga gukiranuka, hanyuma umuntu wakazana ibye, yararemye ikindi kintu. Ariko mwebwe banditse n'abafarisayo, mwandyarya mwe, muzabona ishyano, kuko mwugarira ubwami bwo mu ijuru, ngo abantu batabwinjiramo, namwe ubwanyu ntimwinjiremo, kandi n'abashaka kubwinjiramo ntimubakundire. Dore ikibazo gikomeye. Abafarisayo bari abantu bigisha ijambo ry'Imana. Abafarisayo bari abantu bigengesera, bashyizeho imihango n'udutegeko tutaboneka mu mategeko y'Imana, nuko kugira ngo bakunde bakiranuka, ariko kwari ukwibonekeza gusa, nta gukiranuka bari bafite.
hari abicanyi bishe Yesu, hari abicanyi bishe umuhanuzi Zekariya, bari abagizi ba nabi, turi kumwe yemwe. Bari abanyendamu mbi, bacururizaga mu rusengero bashaka indamu, atari ukugira ngo baheshe Imana icyubahiro mu bitambo n'amaturo byasuraga Kristo. Yesu rero aravuga ati mwa bafarisayo mwe, arimo araburira iryo dini ryigeze kuba itorero ry'Imana ariko rikaba ryaraguye, turi kumwe yemwe. Mari magambo usibye ko cyari igihe cy'ubutumwa yenda bw'icyo gihe, ariko bari barahindutse Babuloni, bavangaga ukuri n'iki n'ibinyoma, bari bateye urujijo mu bantu, birumvikana yemwe. Nuko aravuga ati mwanga kujya mu bwami bwo mu ijuru, ariko mukugarira n'abashaka kubujyamo ntibagire bati babujyemo. Kuki? Kubera imico yabo. Tekereza ku mico yawe, niba itugarira ubwami bwo mu ijuru ngo abandi batabujyamo, birumvikana. Ukaba uri umupasiteri ugahugira kuri iryo zina ry'icyubahiro wihaye, nyamara ubupasiteri ntabwo ari icyubahiro. Ubupasiteri bisobanuye kuba umushumba. Sinzi ko umushumba yaba afite icyubahiro, ahubwo ngira ngo izo aragiye nizo zigira icyubahiro. Shebuja niwe ufite icyubahiro. Noneho iki gihe abantu benshi bahagaze ku cyubahiro cy'ubupasiteri, bahagaze ku cyubahiro cy'ubudiyakoni, bahagaze ku cyubahiro cyo kwitwa ba eveke, bahagaze ku cyubahiro cyo kwitwa ba revera. Nyamara ayo mazina reverand ni izina ry'Imana ishobora byose, ni izina ry'Imana ishobora byose. Babatuka Imana nyiricyubahiro. Nyiricyubahiro ninde ukwiriye kubaha mu isi? Ni Imana yonyine. Noneho rero bakugarira ubwami bwo mu ijuru kubw'imico yabo. Abafarisayo nuko bari bameze. Mwebwe banditsi n'abafarisayo mwandyarya mwe, muzabona ishyano, kuko murya ingo z'abapfakazi kandi mugakomeza kuvuga amasengesho y'urudaca muryarya, nicyo gituma muzacirwaho iteka riruta ayandi. Nguko abafarisayo n'abanditsi bariho. Se nta bafarisayo b'iki gihe bariho ngo barye ingo z'imfubyi n'iki n'abapfakazi, ahubwo bakita kuri ba bandi bazanye amaturo menshi ariko ari abanyabyaha. Si uko amaturo ari mabi, oya, ahubwo iby'Imana yategetse, nk'uko Kayini yakoresheje ituro mu buryo butari bwo, ni nako abafarisayo n'abanditsi b'igihe cya Yesu ndetse n'aba kino gihe tuzababona nuko bameze. Barashaka indamu, barashaka kugusengera ariko washyize muri amverope amafaranga, kandi nabwo amasengesho yawe ngo agasubizwa hakurikijwe uko amafaranga watanze angana. Ibyo ntabwo ari ubwami bw'Imana, ni ubwami bwo kwa Satani, ubwami bw'umwijima, ubwami bwo kurimbuka. Turi kumwe yemwe. Mwebwe banditsi n'abafarisayo mwandyarya mwe, uwo ni Yesu uvuga, muzabona ishyano kuko muzererezwa mu nyanja no mu misozi no guhindura umuntu umwe ngo yemere idini ryanyu, ariko iyo ahindutse mutuma baruta inkubwe ebyiri kuba umwana w'igihenomu. Tekereza, umurimo w'ivugabutumwa ni umurimo mwiza, ariko niba ubwira abantu ngo bihane, bo bagasanga ibyo wabwiraga bitarimo, abo bagasanga uri indyarya, bagasanga uri umunyabyaha kubaruta, bo bakurusha inkubwe ebyiri, ntibazavamo. Satani azabafatira aho ngaho avuga ati muri abanjye, ariko noneho muhinduke babi cyane. Nibwo ibyaha bitangira gushyirwa muri kategori. Uyu yakoze icyaha cyoroheje, uyu yakoze igikomeye, ariko uyu ni umukene we tumureke, uyu ni umukene tumuhane, nta n'icyo atumariye. Turi kumwe? Ibyo ni ibyaha, ibyo ni ibyaha. Turi kumwe yemwe. Baje basanga mudafite kwirinda muri mwe, bo bazakuba inshuro 10. Baje basanga abakobwa banyu n'abagore banyu bambaye amapasuwa n'amamini, bazavuga bati dore umugore wa pasiteri, njyewe noneho aho kugira ngo nyipasure ngeza nzayigeza hejuru. Turi kumwe? Baje basanga amasore banyu bafite imisatsi yikaragiye ku mutwe, bogosha ibintu hano by'ibisunzu, bo bazakora noneho bogosha ingoro. Turi kumwe? Bya bindi bivugwa ko Imana ibizira yanga urunuka. Baje basanga abagore bambaye amapantaro. Turi kumwe? Iby'ijambo ry'Imana ribuzanye. Turi kumwe? Mu Gutegeka 2 igice cya 22:5, bo bazakuba noneho bazambara deshire. Birumvikana?
baje basanga abagore basize iminwa, basize inzara, bo bazashyiraho noneho ibirenze. Niba washyizeho urwara rusongoye gato, bo bazashyiraho izigeze hariya zimeze nk'iz'igikoko. Izo ni ingero zitandukanye. Baje basanga harimo kunegurana, bo noneho bazashyiramo n'ingumi n'imigeri. Uko niko ubutumwa bwiza bwagiye bupfa, ababuvuga bakabwica. Birumvikana yemwe, abavuga bakabwica. Noneho Yesu ntabwo aje guhangana n'idini rya gipagani, aje guhangana n'abapagani biyita abantu b'Imana. Birumvikana yemwe, abapagani biyita abantu b'iki? Abantu b'Imana. Mwabarandasi bahumye mwe, muzabona ishyano mwebwe bavuga muti urahiye urusengero ntacyo bitwaye, ariko urahiye izahabu yo ku rusengero azaba yubahishije indahiro arahiye. Mwabapfumu, mwampumye mwe, ikiruta ikindi ni ikihe? Ni izahabu cyangwa ni urusengero rwubahiriza izahabu? Bishatse kuvuga iki? Ngurahiye urusengero ntacyo, ariko urahiye izahabu iri inyuma. Bakundaga ibiri inyuma kuruta ibirimo hehe? Ibiri imbere. Birumvikana, bakundaga ibiri inyuma kuruta ibiri imbere. Urukumwe, bari indyarya. Ese izo ndyarya ntiziriho no muri iki gihe? Igisubizo ni yego. Urukumwe, igisubizo ni yego. Ni indyarya. Mane magambo, ibi ngibi birashaka kwerekana ko hari aho abantu bagera bagakunda ibintu birimbishije inyuma, ariko ntibite ku kintu cy'ingenzi cyo mu mutima. Bagakunda kwambara imyambaro myiza, bagakunda, ariko imitima yabo ari umukara. Ari iki? Ari umukara. Mwebwe banditse n'abafarisayo mwandyarya, muzabona ishyano, kuko mutanga 1/10 cy'isogi na nisi na kumino, mukirengagiza amagambo akomeye yo mu mategeko, ariyo kutabera n'imbabazi no kwizera. Hari abandi bafarisayo nanone bayoba iyo bagezaho ati mwumvise ko Imana Yesu yaciriye 1/10 n'amaturo. Sibyo. Batangaga 1/10 n'amaturo bakirengagiza kugira neza n'iki? Niki? Imbabazi no kwizera no kutabera. Byakumarira iki kuba utanga 10 ariko uri umusambanyi? Byakumarira iki kuba utanga 10 kandi uri umujura nta mbabazi ugira? Byakumarira iki kuba utanga 10 kandi ugambanira bagenzi bawe? Rukumwe, nta kugira neza kw'Imana kuri muri wowe. Kandi benshi barabikora, bakagarana neza, bakavuga ati uriya muntu ntabwo twamukura mu itorero nubwo ari umunyabyaha. Kugira neza ni iki? Imbabazi bya mbere yuko usobanukirwa n'akamaro k'10 n'amaturo, banza usobanukirwe n'ineza y'Imana. Turi kumwe? Noneho rero Yesu ntabwo yavuze ko 10 n'amaturo ari bibi, ahubwo yaravuze ngo mwabarandasi b'impumyi. Turi kumwe? Ngo ibyo mwari mukwiriye kubikora na bya bindi ntimubireke. Mwari mukwiriye gutanga 10 n'amaturo kuko bifasha umurimo w'Imana, ariko ntibavuge ko muri abafarisayo. Izina abafarisayo ryari ryiza, ariko kandi byafashwe nabi. Kubera iki? Kubera ko bari indyarya. Amaturo menshi ndetse bakayazana ku mugaragaro, murebe ibyo natuye. Turi kumwe? Ariko umutima usa n'umukara, umutima w'ubwicanyi, umutima w'ubuhotozi, umutima w'ubugizi bwa nabi, umutima wo kunegurana, umutima wo gusunika abandi ngo be kuza mu murimo w'Imana. Abashatse kugira umurimo w'Imana bakora bakabasunika sunika. Kubera iki? Kubera indamu. Birumvikana yemwe? Kubera iki? Kubera indamu. Kubera indamu mbi. Si indamu nziza, ahubwo ni indamu mbi. Mwebwe banditsi n'abafarisayo, mwabarandasi bahumye mwe, muminina umubu ariko ingamiya mukayimira bunguri. Ibi bishatse, uyu ni umuzimizo Yesu yakoresheje. Kuminina umubu ariko ukamira ingamiya. Ingamiya ni ikinyamaswa kinini giheka abantu, ariko umubu ni akantu gato. Bisobanura akaha gato, sibyo,
murakirengagiza ariko ibyaha binini mukabitunga iki urutoki. Oya, ni ukuvuga ngo icyaha gito sibyo, ibyaha bito mugira mute murabinywa sibyo. Mwita ku tuntu duto ariko ibyaha binini mukagira mute murabyumva mukabikora. Mwita ku tuntu duto bishatse kuvuga bagendaga bareba hasi ngo badakandagira n'agakoko, badakandagira n'agashishi. Turi kumwe? Utwo ni umubu. Ariko ibyaha binini barabikora, bishe Yesu. Icyo si isingamiye se. Ariko nyamara bari abantu bigengesera. Ibi bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga kuroba, gushyira ibyaha muri kategori. Kavuga uti iki ngiki nta kibazo ariko iki ngiki nta kibazo. Iki ngiki twagikora ariko iki ntitwagikora. Icyaha cyose ni iki? Ni icyaha. Kuminina umubu ingamiya ukayimira bunguri bishatse kuvuga uburyarya. Kuba uri muri rubanda ukavuga ngo sinywa inzoga ariko wagera mu rugo ukayinywera hehe? Ahishe. Ko ni ukuminina umubu ingamiya ukayimira bunguri. Kuba uri mu bantu bakuzi ukavuga ngo njyewe ndakijijwe ariko wageraho batakuzi ukavuga ati aya makote reka nkuremo nkwereke uko bigenda, ugatangira ugaceza sibyo. Wamennye umubu ariko ingamiya wabize bunguri. Umuntu w'Imana umuntu w'Imana iteka ryose ntabwo aminina umubu ngo ingamiya yimire bunguri. Mwebwe banditsi n'abafarisayo mwandyarya muzabona ishyano kuko mumeze nk'ibituro byasizwe ingwa bigaragara inyuma ko ari byiza nyamara imbere byuzuye amagufwa y'abapfuye n'ibihumanya byose. Niko muri namwe inyuma mugaragarira abantu muri abakiranutsi ariko mu mitima mwuzuye uburyarya n'ubugome. Amadini abiri ahanganye, idini rya Yesu ryo gukiranuka n'idini ry'abafarisayo ryo gukiranirwa. Ibi ngibi ni ibibaho mu buzima bwa buri gihe, ntabwo ari igihe byabaye icyo gihe. Amadini abiri ahanganye. Turi kumwe? Idini ry'abubaha Imana n'idini ry'abagomera Imana. Mwebwe banditsi n'abafarisayo mwandyarya muzabona ishyano kuko mwubaka ibituro by'abahanuzi mukarimbisha inzibutso z'abakiranutsi mukavuga muti iyaba twariho mu gihe cya ba sogokuruza ntituba twarafatanije nabo kuvusha amaraso y'abahanuzi. Uko niko mwihamya yuko muri abana b'abisha abahanuzi. Ngaho nimwuzuze urugero rwa ba sekuruza banyu, mwanzoka mwe, mwabana b'inshiramwe, muzahunga mute umujinya iteka ry'igihe none. Nuko rero kubw'ibyo ngiye kubatuma abahanuzi n'abanyabwenge n'abanditsi. Bamwe muri bo muzabica, muzababamba, abandi muzabakubitira mu masinagogi yanyu, muzabirukana mu midugudu yose bajyamo, muhere ko mugibweho n'amaraso yose y'abakiranutsi yaviriye mu isi, uhereye ku maraso y'Abeli umukiranutsi ukageza ku ya Zakariya mwene Berekiya mwiciye hagati ya hera h'urusengero n'igicaniro. Ndababwira ukuri yuko ibyo byose bizasohora ku b'iki gihe. Turi kumwe? Murabyumva? Mwandyarya mwe, niko yavuze. Mufata ibituro by'abakiranutsi mukabisiga ingwa, mukabigira neza, mugashyiraho uturabyo, mwarangiza muti iyo abatware turiho mu gihe cy'abakiranutsi ntabwo tuba twarabishe. Turi kumwe? Turi kumwe? Ibi tuzabibona mu gihe cy'intambara ya mbere y'isi yose. Uyu munsi hariho abantu bari aho ngaho bicaye bavuga ngo iyo abatwariho mu gihe runaka ntabwo tuba twarafatanije nabo gukora ibyaha nkabo. Turi kumwe? Ntabwo tuba twarisha intumwa, ntabwo tuba twarisha abahanuzi, ntabwo tuba twararenganyije abantu, ariko ibyo ukora uragambana, uri umunyeshyari, uragambanira abantu, uri kimwe nabo. Turi kumwe? Ufite gukiranirwa. Yesu rero arababwira ati ngiye kubatumaho abahanuzi, ngiye kubatumaho intumwa,
ngiye kubatumaho abanditsi, ngiye kubatumaho abanyabwenge, muzabirukana mu masinagogi, muzabica, muzabagirira nabi. Akarengane. Birumvikana yemwe? Itorero rya Satani rirarenganya. Bisobanura ngo abari ku ruhande rwa Satani biyitirira Imana nibo babi cyane, bararenganya. Ntabwo mvuze ba bandi baterekera, simvuze ababana, simvuze abaraguza, kuko bo nta kintu bazi ibyo barimo. Ariko akaga ni umuntu uvuga ko akorera Imana ariko ari indyarya, atayumvira, akavuga amagambo y'Imana nyamara wareba mu bikorwa reka da, mu bitekerezo reka da, mu mvugo reka da. Ni abanyamashyengo, ni abiyemezi, ni indyarya. Turi kumwe? Yesu yabise biryarya. Yesu rero icyo gihe ahita aririra Yerusalemu. Amaze kuyiririra yerekana ko nta buye rizasigara rigeretse ku rindi, ko Yerusalemu izasenywa. Aravuga ngo Yerusalemu, Yerusalemu, wica abahanuzi ugatera amabuye abagutumweho, ni kangahe nshaka kubundikira abana bawe nk'uko inkoko ibundikira imishwi yayo mu mababa yayo, nimunkundire. Dore inzu yanyu muyisige wari umusaka. Imbabazi Yesu yabaciriye itara ati imbabazi zibarangiyeho. Turi kumwe? Imbabazi zigize zite? Zibarangiyeho. Birumvikana yemwe? Uko niko abita ko ari ubwoko bw'Imana, abita ko ari abantu b'Imana, iyo badacunze izamu ryabo neza, inzu yabo bayisigwa ari iki? Bagakomeza kuba hari ikizu kiri aho ngaho kandi cyarabaye umusaka. Umusaka bivuga iki? Nta mwuka w'Imana ubarimo. Imana Data ntabarimo, umwana wayo ntabarimo, umwuka wera ntabarimo. Basigaye ku bintu by'ibipapuro byanditse gusa, nabyo badashyira mu bikorwa kuko nta mbaraga z'ijuru bafite. Bahindutse umusaka. Turi kumwe? Bakomeje kuba bizina, bakomeje kuba abafarisayo, bakomeje kuba abanditsi, bakomeje kuba abatambyi, ariko bizina gusa kubera ko bamaze gucirwaho iteka. Ko niko abiyita ko bubaha Imana, mu gihe baretse kugendera mu by'Imana ishaka, Imana ibakuraho umwuka wayo, bagakomeza kugendagenda mu isi ari ibipampara biri aho ngaho gusa, bitagira umwuka w'Imana. Ari abakora amavuna bakayakora, ariko bahamagara ab'isi ngo baze bambare nkabo, bamere nkabo, ariko bahagera ngo bakaba ku intubwe zingahe? Ebyiri, kuba babi, abana b'igihenomi. Niyo mpamvu muzajya mwibaza ngo kuki amatorero yapfuye, kuki yangiritse, kuki ubu bisigaye ari ukuza ngo mwakire ijambo ry'Imana gusa, bagasoma bakigendera, bagasoma amigisho bakigendera, kuko ibirimo birasaba gusobanurwa bikoreshejwe imbaraga z'umwuka wera. Nta mwuka wera uri muri bo. Turi kumwe? Uko abafarisayo bameze, uko abafarisayo bari bameze, ibigaragara barabikoraga, bagatanga icyacumi, bagatanga amaturo, bakambara amakanzu maremare, bagashyiraho za efodi, bakagendana imizingo, bazi kubivuga mu mutwe. Reka sinakubwira. Ariko Yesu we yababwiraga amagambo yoroheje, arangije aravuga ati muzabona ishyano kandi Yerusalemu wica abahanuzi. Akarengane. Akarengane. Kurenganya abantu b'Imana bavuga ukuri, kandi barenganijwe n'abandi biyita abantu b'iki? B'Imana. Yesu arababwira ati amaraso guhera ku Yabeli kugeza ku ya Zekariya mwene Berekiya mwiciye hagati y'urusengero n'umuryango w'iki? W'ihema ry'ibonaniro. Ayo maraso yose azabagerwaho. Amaraso Kayini yavushije, mbese ni nko kubabwira ati muri ba Kayini, muri abo ngabo muvuga ngo barenganyije abahanuzi, ntawe mutaniye. Turi kumwe? Ntawe mutaniye. Iyo umuntu yavuye mu ijambo ry'Imana kandi ariza arisobanukiwe, abageze ikirenge mu cya Kayini. Turi kumwe? Abageze ikirenge mu cy'abafarisayo n'abanditsi bicishije Yesu. Birumvikana yemwe? Nuko hepfo aravuga ati dore inzu yanyu muyisigi wari iki? Ari umusaka.
ndababwira ukuri yuko mutazambona uhereye none ukageza ubwo muzavuga muti hahirwa uje mu izina ry'Uwiteka. Yesu Kristo yabahanuriye ko hari igihe noneho bari kuzamubona mu cyubahiro ubwo ari kuba agarutse inshuro ya kabiri ku bicu, hanyuma abamukoreye n'abatamukoreye bose bakamusingiza ngo hahirwa uje mu izina ry'iki? Hahirwa uje mu izina rya nde? Nuko Yesu muri icyo gihe nibwo yahise ahanura ibyo kurimbuka ku Yerusalemu. Turi kumwe? Yesu ahanura ibyo kurimbuka ku Yerusalemu muri Matayo igice cya 24. Turabitindaho cyane. Yesu arabihanura aravuga ati, umurongo wa 3, yicaye ku musozi wa Elayono, abigishwa baza ahari biherereye baramubaza bati, tubwire ibyo bizabaho ryari, n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'icy'imperuka y'isi ni iki? Tubwire. Wabibwiye abafarisayo, wabibwiye abanditsi, ariko ntabwo twabisobanukiwe. Tubwire bizabaho ryari. Turi kumwe? Abo ni ryatorero ry'ukuri sasa. Barashaka gusobanukirwa, barashaka kumenya, ariko atari kugira ngo bamenye batatu umudendezo w'Uwiteka, ahubwo bamenye icyo Uwiteka bashakaho bakigendere. Yesu arabasubiza ati, mwirinde. Iri ni ijambo ry'Imana ribwirwa abantu b'Imana. Umuntu w'Imana utirinda azagwa mu mutego n'ibishuko bya Satani. Mugire muti, mwirinde. Kwirinda ni ukuba maso, ni ugusenga, ni ugukora. Birumvikana? Kuba maso, turi kumwe? Kuba maso nta kundi ni ukwiga ijambo ry'Imana, ukarimenya, ukarisobanukirwa, ugasaba Imana, gusenga kuko turi mu gihe cy'akaga, gukora ibyo Imana ishaka, kubwiriza ubutumwa, ariko tutagiye kubazana ngo bahinduke abana b'igihe no mu inkuge ebyiri kuturusha. Arababwira ati, Yesu arababwira ati, mwirinde hatagira umuntu ubayobya. Ntabwo ari ukubivuga gusa, benshi usanga ari bandirinze kugira ngo ntabwo ndi gutega amatwi kugira ngo mutanyobya. Oya, umuntu uri ku rugamba amenya abanzi be, intwaro bafite, ibyo bafite, amayeri bakoresha. Iyo duteze amatwi twumva abayobye n'abatayobye. Birumvikana yemwe? Ntabwo bivuga ngo amatwi yacu afungwe ubwo turi kwirinda. Ntabwo bivuga ngo tureke kugenda mu isi ubwo turi kwirinda. Oya, Yesu aravuga ati, mwirinde hatagira umuntu ubayobya, kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni jye Kristo, bazayobya benshi. Turi kumwe? Yesu aravuga ati, bazaza biyita izina ryanjye benshi. Yahanuye ko hazaba amadini angahe? Menshi. Abo benshi buri umwe ahagarariye idini. None iby'abafarisayo, abasadukayo, abanditsi ntibikiriho, hari kuza benshi biyita izina ryanjye rya Kristo. Atari uko biyita Yesu, ahubwo bavuga ngo mu izina rya Yesu twaje kubabwira ubutumwa, mu izina rya Yesu turabakorera ibitangaza, mu izina rya Yesu turabakiza, mu izina rya... Ariko ari abahanuzi b'ibinyoma. Turi kumwe? Abahanuzi b'ibinyoma muzumva ngo bazayobya bangahe? Bazayobya bake? Bisobanuye ko muri iki gihe turimo amadini menshi yiyita Kristo, yiyitira izina rya Kristo, ariko yayobeje bangahe? Henshi. Turi kumwe? Ariko nta kuyoba kwakabaye kubaho. Ijambo ry'Imana rirahari, umwuka wera arahari wo kudusobanurira. None aravuga ngo ikindi, muzumva intambara. Turi kumwe? Muzumva iki? Muzumva iby'intambara n'impuha z'intambara. Agiye no mu bigaragara sasa. Muzumva iki? Iby'intambara n'impuha z'intambara. Mwirinde mudahagarika imitima, kuko bitazabura kubaho, ariko imperuka izaba itaraza. Turi kumwe? Abagira no mu by'umubiri ntazagire ikibakura umutima, kuko bizaba ari n'ibigeragezo, bizaba bisaba ko abantu bica amategeko y'Imana, bicana, bagirana nabi. Nuko abantu ugasanga bari muri yoboyobo, biragenze bite? Ubuse turajya he? Biragenda bite? No, umuntu w'Imana akwiye guhagarara yemye. Byaba biriho bitariho, umuntu w'Imana akwiye guhagarara yemye.
nta gikwiye kuguhangayikisha, kuko Yesu yavuze ko ibyo bizabaho. Hazaba abantu benshi bavuga ngo intambara, bavuga impuha, bavuga ibiki, nuko nawe ukavuga uti nawe ukagenda wamamaza ubwo butumwa, dore uko byagenze, dore uko bimeze. Imana itubabarire, turi kumwe. Imana itubabarire, kuko abantu barimo baragenda bamamaza ibintu bitariho, byaba binariho. Ntabwo umuntu w'Imana akwiye kwamamaza ibyo bintu, birumvikana yemwe. Ni ukwiye kwamamaza, kuko ni umutego wa Satani. Yesu yagaragaje ko bizaba ari umutego, ariko abwira abantu b'Imana avuga ati mwe muzahagarika imitima, kuko bitazabura kugira gute kubaho. Abantu b'Imana ntabwo bajya mu kumena amaraso, abantu b'Imana ntibajya mu mpuha, abantu b'Imana ntibajya mu myigaragambyo iyo ari yo yose, kuko ni ukunyuranya n'ubushake bw'Imana. turi kumwe yemwe? Hari mwakumva mu isi bamwe bafite icyo gitekerezo, abantu b'Imana ntibajya mu myigaragambyo, niyo yakwitwa ngo ni iy'amahoro ntibayijyamo. Yesu yaratutswe, Yesu agirwa nabi, ariko ngo ntiyabumbuye iki? Bumbuye akanwa. Hanyuma se noneho ubwo Yesu aravuga ati umuntu nagukubita urushyi mu musaya uhindure n'uwa kabiri bakubita. Umuntu nakwaka umwitero umuhe n'iki? N'ikanzu. turi kumwe. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kwiyoroshya, bishatse kuvuga kwiyoroshya kw'abantu b'iki. Nubwo ari urugero rwo gukiranuka rusaba kugira ngo turugereho kubw'imbaraga z'Umwuka Wera. turi kumwe. Imbaraga z'Umwuka Wera nizo zidusaba kugira ngo urwo rugero turugereho mu by'ukuri dufite izo mbaraga nyine. Yesu ashimwe. Noneho rero aravuga ati ishyanga rizatera irindi shyanga, n'ubwami buzatera ubundi bwami, hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe, ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa. Yesu ashimwe. Nta gikwiriye kuduhangayikisha. Dushobora kubaho Yesu akagaruka tukiriho, ariko dushobora no gupfa Yesu ataragaruka, sibyo? Ariko icyangombwa hahirwa abapfa bapfira hehe? Nta gikwiriye kuduhangayikisha, sibyo? Hazabaho inzara, izo nzara zabayeho kandi izo nzara ziriho, ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa. Ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe, ndetse bazabica muzangwa n'amahanga yose bahora izina ryanjye. Ubwo nibwo benshi bazasubira inyuma. Iri jambo niryo ribabaje. Benshi bazasubira hehe? Inyuma. Birumvikana. Gusubira inyuma ni iki? Ndetse abafarisayo bari bahagaze mu kuri, bari barasubiye inyuma. Benshi bazasubira inyuma kubw'inzara, benshi bazasubira inyuma kubw'impuha z'intambara, benshi bazasubira inyuma kubw'intambara, benshi bazasubira inyuma kubw'akarengane, niko Yesu yavuze. Bazagambanirana bangane, n'abahanuzi benshi b'ibinyoma bazaduka bayobye benshi, maze kuko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzagira rute? Ruzakonja. turi kumwe? Ese ibyo ntibiriho? Ubugome buturuka ku kwica amategeko y'Imana, ubugome buturuka ku rwangano, ibi byose ni ukuntu kwica amategeko y'Imana. Ubugome buturuka ku ishyari. Ubu muri iki gihe usanga, noneho kera umuntu yabaga umurozi, ugasanga n'umwe ku gasozi, ugasanga umuntu araroga uwo batikanije yenda kubera ko yamugiriye nabi ashaka kumukuraho ubutaka, ariko iki gihe urasanga runaka yanduza, ukibaza ubwo burozi aho bwavuye bukakuyobera. Byo abantu kuki biza ubugome? Nyamara ijambo ry'Imana avuga ngo hanze hazaba iki? Ngana abarozi. Ubwo nashaka kwerekana ubugome mu buryo busanzwe. Yenda umuntu ashobora kugenda mu nzira yigize mwiza, ariko ikintu kigaragaza ubugome ni uburozi. Abantu barajya gucisha ngo barashaka urubyaro, bakababwira ko bakwiriye kuroga abantu bakabica. Abantu barajya gucisha ngo barashaka ubutunzi, hakwibaza uwo bacisha wowe ni muntu ki? Afite iki? Ni uburyo Satani yashyizeho, ni uruganda Satani yashyizeho rwo gukuza ubugome, ishyari, amahane, ubwicanyi, kwikunda, niko gukujije ubugome. Ariko ubugome bwo kugomera amategeko y'Imana
ubugome bwo kwangiriza iby'Imana yashyizeho nibwo bugome buruta umuntu. Ariko uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa. Kandi ubutumwa bwiza buzigishwa amahanga yose. Turi kumwe? Buzigishwa mu isi yose. Ngo ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose nibwo imperuka izahera kugira ite ize. Ubu butumwa bwiza bw'ubwami ni ubutumwa nta bundi, ni ubutumwa butegurira abantu kwakira ubwami bw'Imana muri bo, hanyuma bakazabaho muri Yerusalemu nshya, bakazabaho mu isi nshya by'iteka ryose. Turi kumwe yemwe? Bakazabaho mu bwami bwa Yesu Kristo butazahanwa. Ariko ubwo bwami bukwiriye kubanza gutegekera hehe? Mu mitima yacu mbere y'uko butegeka ku mugaragaro. Hanyuma ubutumwa bwiza tuzabubona. Tuzasubira kuri iri somo, sinshatse kurivugaho cyane. Ubutumwa bwiza buzigishwa mbere y'uko imperuka iza ni ubuhe? Ibyashuwe igice cya 14 umurongo wa 6 kugeza ku wa 13. Muzasome muzabwumva neza. Ni ubutumwa bukwiriye kuranga ubwoko bw'Imana mu gihe giheruka. Ariko ubwo muzabona ikizira kirimbura cyahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli gihagaze ahera, ubisoma byitondere. Icyo gihe abazaba ari Yudaya bazahungire ku misozi, n'uzaba ari hejuru y'inzu ye kuzamunuka ngo atware ku biri mu nzu, n'uzaba ari mu murima ye kuzasubira imuhira ngo azane umwenda we. Azaba batwite n'abonsa muri icyo gihe bazabona ishyano. Ibyo byo ni ibibaho mu gihe cy'akaga. Abatwite, abonsa n'abanyantege nke babona iki? Babona ishyano. Turi kumwe? Wa 18. Turi kumwe? Wa 19. Birumvikana? Ibi Yesu yahanuraga by'ikizira cyagomba guhagarara hera, ni ibijyanye n'ingabo z'Abaroma zagombaga kuza zikahuranya zikajya hera cyane, hahandi bitaga ngo ni ahera, zije kurimbura umurwa wa Yerusalemu. Birumvikana? Abanyamahanga bitwaga ibizira, ubwoko bw'iki? Bw'Imana, kuko ntabwo babaga barakebwe, babaga barya ibizira, babaga babaho mu bizira, bicaga amategeko y'Imana. Nuko ingabo z'Abaroma ziza kugota umurwa wa Yerusalemu mbere y'umwaka wa 70, agana muri za 66. Nuko umugabo w'ingabo Titus araza yinjira i Yerusalemu, yinjira hera. Abatambyi barihinda bati ko adapfuye. Nuko aza kuva yasubirayo, ariko ahagana mu mwaka 68 ziragaruka zisakiza Yerusalemu, zirayirimbura, zirayitsinda, ntihasigara ibuye rigeretse ku rindi, nk'uko Yesu yari yageze ate yabivuze. Turi kumwe? Ariko Yesu aravuga ati, namwe musengere. Kucyitaye kuri iki kintu, namwe musengere iki? Yagaragaje abazabubaha Imana uko bagomba kumera. Namwe musengere kugira ngo guhunga kwanyu kwe kuzabaho mu mezi y'imbeho cyangwa ku isabato. Umwami w'ubugingo yahaye agaciro isabato kuko niwe wayiremye, niwe wayishyizeho ngo iruhukwe. Arabwira intumwa ze ati, nyaboneka musenge mutazica isabato, musenge mutazahunga mu mezi y'imbeho mudapfa, kuko imbeho yabahitana. Kuko muri iyo minsi hazabaho umubabaro mwinshi utigeze kuba uhereye igihe kukuremwa kw'isi ukageza icyo gihe ukageza none, kandi ntuzongera kubaho. Iyaba iyo minsi itagabanijweho ntajya kuzarokoka n'umwe, ariko kubw'intore iyo minsi izagabanijwe. Ibi tuzabireba ukuntu uyu mubabaro wagabanijwe mu gihe cy'umwijima cy'akarengane katewe n'ubupapa. Turi kumwe? Uyu mubabaro waje kugabanywaho. Icyo gihe umuntu azababwira ati, nababwira ati dore Kristo ari hano, undi ati ari hano, ntimuzabyemere. Muri iki gihe hariho benshi ba Kristo, benshi bita Kristo bati, njyewe Imana iri mu cyumba cyanjye nimuze, njyewe Imana iri mu cyumba cyanjye nimuze, dore Kristo ari mu butayu. Ubutayu ntiburiho. Iri jambo ubutayu ntiburiho. Hepfo aravuga ati undi ati ari hano, ntimuzabyemere. Turi kumwe? Undi ati ari mu butayu, ntimuzagire mute, muzabyemere.
kuko abiyita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bagakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba bishoboka. Dore mbibabwiye mu itarara. Intore, abatoranijwe, abantu b'Imana, abashikamye mu kuri, ba bandi b'abapasiteri bazayoba bose nibataba amaso. Birumvikana yemwe? Nuko ntibababwira bati dore ari mu butayu ntimuzageyo, dore Yesu ari Kanyarira, dore Yesu ari Kibeho, dore Yesu ari ku musozi runaka, muze tujyeyo. Ariko Yesu ntabwo aboneka ari uko umuntu yagiye urugendo rurerure. Yesu aboneka ahantu hose. Ijambo rirakwegereye, riri mu mutima wawe. Niwatuza akanwa kawe ko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamusuye, uzakizwa. Si kubwo kujya ku misozi ikomeye cyane ya Jari, si kubwo kujya Kanyarira, si kubwo kujya Kibeho, si kubwo kujya ahantu hose. Yesu Kristo aho wamwakira niyo haba ari muri gereza wamwakira. Birumvikana yemwe? Yesu Kristo niyo haba munsi y'igiti wamwakira. Yesu Kristo niyo haba mu rwiherero wamwakira. Niyo haba mu modoka wakwibona mu mutima wawe ukamwakira. Uri kumwe yemwe? Rero Yesu arababwira ati niba babwira batari mu butayu, bane bavuga ngo kugira ngo mukizwe muze tujye mu butayu. No, si uko kwiyiriza ubusa ari. Ariko izo mvugo z'abajya mu butayu ariko bagakomeza kuba nk'abafarisayo, ibyaha bigakomeza kwiyongera, ubugome bugakomeza kuba bwose, abapimisha ibipimo by'amaharakubiri bagakomeza kubipimisha. Ibyo ni bya bindi byitwa kumirira umubu, ariko ingamiya bakagira bate? Akayimira. Uri kumwe? Ngibyo ngo mu butayu, bagiye mu butayu, ibyo bagiye mu byumba by'amasengesho. Ni byiza ibyo ngibyo, nanjye mere nka Yesu. Ariko ibyo ntabwo ari byo bitanga agakiza. Kwakira Kristo ntibiterwa n'uko wagiye urugendo rurerure, ntibiterwa n'uko wagiye muri Isirayeli kureba aho Yesu yabambwe, ntabwo biterwa n'uko wagiye kureba inyanja itukura aho Abayisirayeli banyuze bumutse, ntibiterwa no kujya kureba za monima zo muri Egiputa, turi kumwe, za piramide. Biterwa n'umutima wakiriye agakiza. Ijambo rirakwegereye kandi riri mu mutima wawe. Yesu ashimwe. Nuko ntimusageyo cyangwa bati dore ari mu kirambi, mu cyumba cy'amaki, ngo twashashe akarago, ngo aka karago kariho umugisha. No, akarago nibyo birumvikana murashaka kuvuga, ariko mureke kubigira igishingirwa ngo utaje kuri ako karago uri hariya nawe ngo akunda aze ngo akirizwe aho ngaho. Agakiza ntabwo kagira ahantu kabarizwa kuvuga ngo ni mu nzu runaka. Agakiza gaterwa no kwizera. Birumvikana yemwe? Agakiza gaterwa no kugira ibyo wemera, kwemera ibyaha byawe ukabireka, ukakira Kristo akaba muri wowe akagukiza ibyaha. Niko gakiza. Ariko ibyo kuvuga ngo agakiza kazaboneka mu byumba by'amasengesho ntabwo ariho kaboneka. Niyewe nta nubwo kaboneka mu rusengero. Oya, mu rusengero naho abantu baba bateraniye kugira ngo bungurane ibitekerezo ku ijambo ry'Imana, kugira ngo baramye Imana. Ariko bishoboka ko n'agakiza kahaboneka, ariko ntabwo bivuga ngo kamara agakiza kazaboneka ari uko umuntu ari mu rusengero gusa. Bivuga ngo twajya dukizwa ku mpera y'icyumweru. Ubwo ni ukuvuga ngo utagiye mu rusengero mu mibyizi isanzwe, ibyaha azabirundanya mpaka mu rusengero. Oya, uyu munsi niwumva ijwi ryayo ntiwinangire iki? Umutima. Turi kumwe? Yesu rero aravuga ati dore ari mu kirambi ntimuzabyemere, kuko nk'uko umurabyo urabiriza iburasirazuba ukabonekera aho rirengera, niko kuza k'Umwana w'umuntu kuzagira gute? Yesu azaza ku mugaragaro nk'uko umurabyo ugaragara. Birumvikana yemwe? Umurabyo n'uri mu nzu arawubona. Nicyo bishatse kuvuga. Yesu Kristo ntabwo azaza mu rwihisho, azaza ku mugaragaro. Ibyahishuwe rimwe umurongo wa 4. Dore arazana n'iki? N'ibicu, kandi amaso yose azagira ati azamureba, n'abamuteye amacumu bazagira bati bazamubona, kandi amoko yose yo mu isi azamuborogera nanone iteka ryose. Amen.
Ibi birashaka gukuraho urujijo rwa ba bandi bagira inyigisho nk'izo zihariye z'ibinyoma, bivuga ngo Yesu ngo azaza ngo hanyuma ngo hasigare abantu mu isi ngo babaza ngo ba bandi bagiye. Ntabwo ari byo. Ntabwo ari byo. Nta buzima buzakomeza kubaho mu isi nyuma yo kugaruka kwa Kristo bwa kabiri. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ababi bazicwa n'iki? N'ubwiza bwe. Abakiranutsi bazamurwe bajye kumusanganira mu kirere. Bimane nawe imyaka ingahe? 1000. Byarishwe 20 ni kwavuga. Nyuma y'imyaka 1000 niko hazaba isi nshya n'ijuru rishya. Yesu ashimwe. None rero hano nk'uko umurabyo urabiriza iburasirazuba ukabonekeraho rirengera, Yesu azaza kumugaragara. Urumvikana? Ariko ibyo mumenye, turi kumwe ngo aho intumbiri n'inkongoro zose zigira ziteranira. Turi kumwe? Uyu ni umugani bisobanuye ngo Yesu abamukoreye, abamwakiriye bose bazagira bate? Bazabona rukuruzi bazamura. Turi kumwe? Noneho rero hano hakavuga ngo ariko hanyuma y'uwo mubabaro arasubira inyuma akagaragaza ibimenyetso bizaza. Izuba rizijima, n'ukwezi ntikuzava umwezi wako, n'inyenyeri zaba ziva mu ijuru, kandi imbaraga zo mu ijuru zizagira zite? Zizanyeganyega. Ubwo nibwo muzabona ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru, n'amoko yose yo mu isi nibwo azaboroga. Babonye umwana w'umuntu aje ku bicu byo mu ijuru, afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi. Azatumisha abamarayika be ijwi rirenga ry'impanda, bateranye intore zo mu birere bine, uhereye impera y'ijuru ukageza iyindi mpera yaryo. Yesu ashimwe. Ngo kuko rero Yesu yerekanye abafarisayo uko bameze, ariko yerekana n'ibizabaho mbere y'uko agaruka, n'ibizabaho mbere yo gucungurwa k'ubwoko bw'Imana bukurwa mu isi bujyanwa mu ijuru, bajyanwa ahazahoraho iteka ryose. Imana rero dufashe tugumye gusobanukirwa ko uhereye mu ntangiriro, nyuma yo kugoma k'umuntu, isi yagiyemo mu matsinda abiri: itsinda ry'abubaha Imana n'itsinda ry'abagira bate? Ry'abagoma. Bona nubwo abagoma bari bari mu dutsinda twinshi, ariko itsinda ry'abubaha Imana ari ryakomeje kuba rimwe. Kandi abavuye ni ukuvuga ngo bari muri utwo dutsinda twinshi tw'abagoma bagiye bava mu itsinda ry'abubaha iki? Imana. Aribyo byitwa kugwa. Imana rero dufashe kugira ngo iri jambo ridukomeze, riduhe imbaraga. Ubutaha tuzareba igice cya 4 kivuga noneho mu gihe cy'itorero ry'impumyi, igice kivuga ukugoma gukomeye ko kwagiye kubaho. Tuzabikomeza mpaka kugeza igihe turimo. Itorero ry'Imana ni irihe? Itorero ry'Imana ryari ku ruhande rwa Yesu, intumwa ze 12 n'abindi bigishwa be bamwemeye benshi nka bariya 70, babagore bagendanaga nawe bari ku ruhande rumwe. Hanyuma abafarisayo n'abanditsi nabo bagira irindi torero, turi kumwe, rya gipagani, ryitiraga ko ari itorero ry'Imana ariko ryari rya gipagani. Uko niko amadini menshi yitwa ya gipagani nubwo avuga ijambo ry'iki? Imana idufashe rero iduhe kunesha, kugira ngo ijambo ryayo rigwire muri twe, kandi riduhe imbaraga zo gutsinda, dutsinde ibishuko byande bya Satani. Nibyo nsaba namwe mbasabira mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Tugiye gusoza gahunda yacu. Indirimbo Nyatsinda.
kubw'amateka ugenda utwibutsa ukuntu itorero ryawe ryabayeho kandi n'ukuntu muri iki gihe rikwiriye kubaho izina ryawe rihabwa icyubahiro. Amen. Ndagusaba mu ijambo ryawe ushimangire mu mitima yacu kandi abariteze amatwi bose ribashe kubagira umumaro, ribahindure umwuka wera abakomange kugira ngo umwami babashe kwihana no guhindukira, babashe kuguha agaciro kugira ngo bitegure kuza kwawe kuri bugufi tubakwinginze. Amen. Nizero dufashe tugire neza kandi umugisha wawe udusesekareho ku bwa Yesu. Amen. Amen.